Rwose afite imboro yaramunaniye, imboro yaramunaniye mudugudu. Ngewe namanutse nsanga mudugudu arimo aransambanyiriza umugore hano ku minzani impande y'urugo neza, nabibone imbona nkubone. Ibyo ni umupuri, nta kindi. Nimba atamaye ku mupuri, ntacyo muvugana. Niyagushurukije byonyine, uhita wumva ko ari isekurume y'akarere. Araza akagukoraho gutya, akagukora ku ibere. Yaje hano agasanga anatonganye n'umugabo, agerageza buryo ki atatubaye inshuti, ubundi akajya agaruka tukisambanira. Ni gutya gute? Ni uku kuri mudugudu. Ni ibi ngibi bya mudugudu. Dore rwose afite imboro yaramunaniye. Afite? Imboro yaramunaniye. Inde? Mudugudu. Nta n'umuntu usengeye ingo, n'aho abantu bose bari aha ngaha nibo bagize isoni zo kuvuga, ariko tujye dukoresha ukuri. None yanditse n'urupapuro, namwe murusome rubereke, twarusinyeho twese. Urupapuro tura ruri nguru murusome.